bavuga ko tudashoboye ariko ishyize mu gaciro uzasanga dushoboye iryo n'ijinyori batugirira ese dupfa iki ko iby'isi ari ubusa ejo n'ejo bundi twapfa tukabisiga ab'isi niko bamera njye ku giti cyanjye numva ikizo twashyira umubano hagati yacu buri muntu wese yabona mugenzi we akamubonamo inshuti ye magara iyo niyo ngingo nziza yubaka ubundi se muzaturwanya mugeze ryari njye ugiye kundwanya ntabwo wabibasha kuko waba uri guta inyuma yahuye kundwanya ntabwo byaguhira niyo byaguhira byaba ari iby'agahe gato kuko ntabwo byaramo njye nkubita hipapo bakava mu nzira unyiteje nagusiga mu nzira nta mikino ngira muri muzika ariko noneho onyara udutema kandi twumve usayidira bebi nenda kwidepasa ore ni wowe nshaka gusa ubundi nkaza waminduye nk'agapupe mamisha zitanabuze cyo ngwino gumino yo love is over me kwangana oya bibi wamumyamaso ni wowe fayiru sankuri ku majuju wamumyamaso yami yami nka suba geti nza kujyana kwa mami gara waratekiwo tekiwo wabuse kurira nsaza bebi nzewo kubona ubabaye bira Hello guys, nitwa Papigi Komango mu muya audio fushundana na menye Medri Rwanda misi Ubushinwa Inivi Must TV bageza ibiganiro bigiye bitandukanye nitwe twenyine dufite ubushobozi bwo kuba twakingura amarido mukabasha kwibonera ibintu byiza kandi bigiye bitandukanye ijwi ryanjye ndumva ritameze neza cyane ariko muraza kubyihanganira murabizi ko byanga bikunze ndagerageza kwee ariko ja kuri kamera Muri kamera ndi kubona umukobwa mwiza nk'uyu nguyu ariko kamera mama za kumufatira hariya hari akantuza kari mu ijosi umanuye gatoya ndebe ariko shawe ariko shara kabakobwa abantu murategura ntagati se urimo urareba ntagati yego yego amakuru waranyandikiye ati njye mfite imana tangira nk'umuhanzi noneho mbere yuko umbwira n'izina ryawe tangirane nk'umuziki uduha gashoko nunsiga sinzongera kubaho ukundi sinifuza kukubura nk'ubuze na gwakoma uzambabarire ungarukire kubaho njyenyine sinabishobora ni wowe unyuzuza umutima wanjye ukanyurwa gusa nunsiga uzampoze ku mutima uzibuke ibihe byiza twagiranye gusa nunsiga uzampoze ku mutima uzibuke ibihe byiza twagiranye ndiko indyo zagusiga rero uzibuka n'ibihe mwagiranye haye utangiye kugira isoni za isanzwe kugira isoni nta muhanzi ugira isoni rakashwishwa izina ry'Imana zizagenda zigenda zishyira gake gake aha bakwita nde rero sasa nitwa Fiona witwa Fiona amakuru yawe wambaye neza murakoze cyane ariko sa abakobwa batatu hano yinse yamara uyu ntatega mu biryogo mu migina nako ubu ntabwo utega mu migina nta naho nzi mu migina ndahumva gusa yo iyo utawumva nari ngiye kukubaza impamvu mvuga ibintu byawe ugahita ubimenya niko biragenda ariko cyane biragenda neza ushaka kujya ukora imiziki yawe ryari ushaka kuyitangira ryari wiyumvishemo impano yawe ryari nabishemo bibiri na makumyabiri ubu se utangira urumva uteganya kuzayikora nka ryari mbonye ubushobozi nayikora cyangwa mbonye abamfasha abagufasha uzi kwandika se deri ese indirimbo si njye wayiyandikiye iyo ni yawe amaye dukubite n'akandi twumve ubite n'akandi kawa ariko natangiye urugendo nzi yuko rworoshye ariko aho
simfite imbaraga zisoza urugendo natangiye urugendo nzi uko rworoshye ariko aho ngeze ndimo ndananirwa simfite imbaraga zisoza urugendo simfite imbaraga zisoza urugendo uri gucetswa n'iki intege ufite imyaka ingahe 18 urabeshye Kabeza ufite 18 18 yonyine tangaye 18 cyane urambeshye ntambeshye kamera itubwizanye ukuri wanatarenga 100 uri amacyacu ubu ariko 18 babakoramo bakanabarongora ubu suracyari isugi leta se ntiyemeye eh uracyari isugi se tubyihore ikibazo ntacyo nagusubiza ariko 18 warabyumvise ko nabo bashaka ariko ntagaribyo tu kivuguruje leta ntagaribyo kivuguruje leta nibyo barabivuze ariko ntagaribyo se umwana w'imyaka 18 ubu se nange najya mu rugora yego ukarongorwa ugashaka ukagutekera umugabare ako yakitekera ngo yakitekera rwose nta mugabo uzashaka nzamushaka ariko ntabwo nzamushaka afite 18 uzamushaka ufite imyaka ingahe 33 uzaba warashaje nta wakurongora yego yawe zabireke mbese ubwo uzapfa ubonye umwuza yawe umwuzukuru wawe naho umenya abwira ejo ageze n'ejo wabona yitwaye uhabona mpfuye mubonye cyangwa se ngo napfa namubonye ubu se baguteye nk'inda mbere y'iyo myaka ubigenza ute nose naba nayitwaye gute kandi nashaka gushaka mbese nayitwara ntabwo induka ukaba waryamana n'umuntu bisanzwe byawe ntibita ngo ntibite ntigendere da ntabwo byakunda ntabwo byambaho nta muntu mwaryamana ntibizigere binambaho ntibikubaho ntabwo bizambaho uzabigenza gute se bizambaho nashatse bizambaho nashatse uri shuwa se gucamanga inyamanga ute ndagucamanga ute umuntu watangiye gutarika amabere yego ntarika yego babaye ukuntu uba wambaye ya ni ukubera uyu mwenda genda ya ni umwenda uba nyambitse gutya mbese kuki wambara umwenda nyine mubi uzi ko abakobwa ubundi baba bakwiye guhisha amabere yabo njye se sinayahishe kandi kameramani yayafashe nibyo mwafataga nakoze namwe none rero mwarahinduye ibyo twafataga da mbese si wabiberetse ahubwo mwata umwenda wamanutse zamura ahubwo murafata wambaye nabi wicaye nabi wicaye nabi avuga ati wicaye nabi cyane neza ababaza imbere ye ubwo nyine kameramani uramubabaje nyine ataye ibyo ataye kuba wicaye nabi nyine ubwo nuko uramurangije none se agira ati yego yego nawe undi muhanzi ushobora kwigana indirimbo ye nayigana indirimbo twumve koraho neza ongera ijwi ese uracyahumeka tangira wongera ijwi koraho neza mukunzi ese uracyahumeka nkuko mbikwifuriza amanywa n'ijoro kandi n'ibisanzwe kuko wansize ni kundi kigoheka ujye umwumbura ese ujye umwumbura ko njye waho ndi nabuze uko ngira njya nibuka ya minsi utaranererana uko wajyaga umbwira ko utazansiga none dore warantaye
se wabitewe niki gakerekeje amasaho warengeye iyo ndirimbo ni yanduririmbe ni yaririje ni yaririje ah akuzu kujya gusana kamarina ego babari rabwiza nabukura nose yabukuye hehe bana bumuhaye nose we nago yabukuye so yande mabwa kabiri nese ubakubwira kusa nani ese kuki ukunda kwicara nk'abahungu abamwicara gutya eh sinzi impamvu nake ubwo uri gishega ego baba rero bicare neza niba ruko dora mabere ya urayerekanye kandi nawuje nkubwira ngo ibi bintu uri gukora kuri kamera ibi bintu ntago ari sawa nga mutubabare ntago twongera ushobora gutera umwaka kamera ego baba ushobora kubona ukabonira guye cyangwa ibaye ndende Nalo ngaba ngufise. Ikayitiba ndende kakaba karabaye. Ako na ubigira ngusetse. Eh? Ubigira ngusetse abantu. Aya naga ari ugusetse abantu. Kandi nakubujije kwicara ni. Oya muvandi nuko nicara. Hm? Nuko nicara kandi sinzi. Nuko wicara? Eh. Tabeshe. Kuri pe. Ni wanyu se. Aya. Gusa iyo ubuceye gutyo wanyu bavuga ngo. Barabyakiriye. Eh. Abo nyine nta kundi none twagira gusa. Ongera udukubita karirimbo gakya dite twizamukira. Nyo mute cyangwa ushaka ntari bini hari n'izindi ntari. Ese wazarapye ko nabyo byakubera. Eh cyane wa mpande. Rapa twumve. Eh ndape. Eh rapa twumve. Emezi wanyu. Bajya banga kuta bajya banga kubyemera. Nyanga kwiye. Bemeze. Abantu bavuga ko tudashoboye ariko ishyizwe mu gaciro usasanga dushoboye. Iryo ni jinyori batugirira. Ese dupfa iki ku byisa ari ubusa. Ejo nejo bundi twapfa tukabisiga. Abisi niko bamera. Cye ku giti cyanjye numva ikizo twashyira umubano hagati yacu. Buri muntu wese yabona mugenzi we akamubonamo inshuti ye magara. Iyo niyo ngingo nziza yubaka. Ubundi se muzaturwanya. Mugeze ryari. Ngiye kundwanya nago wabibasha kuko waburi guti nyuma yaho kundwanya nago byaguhira niyo byaguhira byaba ari byagahe gato kuko ntago byaramo je nkubita hip hop bakava mu nzira unyiteje nagusiga mu nzira na mikino ngira muri muzika are konore onyaru dutema kandi twumve eh kundi muhanza ari ntari Ore ni wowe nshaka gusubundi nkaza waminduye nkagapupe mamisha zitanabuze cyongwino gumino your love is over me kwangana oya bibi wamumyamaso ni wowe fire usamuri ku majuju wamumyamaso yami yami ngasuba get nzakujyana kwa mami gara wanatechuho chechuho wabuse kurira nsaza baby nzeuo nzeuo kubona ubabaye bira aya ya wizire twagiye sheri wanjye dia ndagukunda ariko byinu nari iririmbo nabyi iririmbo nabyi na nk'umuhanda nusha waguru ari kibazo se ngaho byubyina gake gake nyina n'ukuntu umuntu abifiringa reka gake gake ari no kuririmba twagiye twagiye Sheri wanjye dia ndagukunda dia abandi bange dia oh tujyane mureden ugira sheri nago gihe cyo kugira sheri ndaga imyaka yo kugira sheri ndaga kabisa ni buri se nakubese cyose nago mukusubiza pe nuko bizi neza ko ushobora kuba wabubeshya cyangwa utabeshya uri shwasi eh ere gutabiri kubeshya wahita ubivu Oye, ubundi gisubizo nabwo ntago wakeme. Kuberi cyose ntakeme. Ntacyo wakeme. Rese nkubwiye imyaka yanjye ramwe unaga ariyo ndabeshya. Yeme yari. Nubwo nashidikanyije ariko nayemeye. Nuni icyo nabwo washidikanyaho. Mbwira twumve. Eh? Ndisubiye.
Undeba gutyo Nabonye ufite ni imana ariko urabeshye Ndabeshye Urabeshye nyine Ubonaje ni imana ubeshya ni Ni ubona ko beshya ubona ko beshya ni Uje usenga se byuze cyangwa ukanasegera ni imana yawe Uje usengera Niyingi yisengere none n'abantu bari kutukurikirana baze kubona ko uri umunyamasengesho unayisengera igere kure irebe imana uri kugaragaza none yego isengere n'abantu be bayitera inkunga ariko bayigwana isengere imana yibagezeho babandi bayitera inkunga ubaha imana ubukirishijemo nyine ubaha imana Nawe nkushishije gusenga sagahato ubwo nibitageraho byagombye kuba bigera ntuvuge ngo ntago nakubwiye ngo usabe imana ibintu byose bigomba kuba birimo umugisha w'imana nzanaze kandi ibintu byose biba birimo imana ya ntago ujya kuvuga ngo muri kintu utabona kuko noneho dufite umwanya mutoya ndagira ngo byibuze umbwire ati urasuhuza abangaba wenda nabo nabasuhuza urumva uvuge n'icyifuzo cyawe ubundi turangize ikiganiro dukubite n'akandi karakoro gatoya suhuje abantu bose bakurikirana impano online tv suhuje na famiye yanjye n'inshuti zanjye jado ndagusuhuje ariko jado Ariko sha jado. Ariko jado. Jado. Sawa. Sumuje abashiti banyo. Afite 18 ariko nari bisha. Arabizi ariko kari yo mfite. Yego yego. Aha. Sumuje aba n'abazankurikiranye n'abazarebye iki kiganiro tu mbarangira gukora subscribe, share, like na comment. Niki wababwira kuri wowe? Fiona. Ya Fiona numuntu witonda no muntu nyine tu wishimira uko ari unyurwa nibyo afite ufite ibiki se bundi kandi kose bya byo mfite sawa ni nishimira kandi kindi ndabasaba n'umukire ugira fone ebyi nabyo ubukire ibyo tu yego yego ntabwo ndi umukire ntibabeshye sindi umukire ata nzaba umukire umunsi nabonye uragenda nta nakavenutse giye koko akabanyarwanda abanyarwanda kazi ntabwo yagenda na nakamena tsigiye ntabwo bibaho ndasaba n'abanyarwanda ku supportinga imana yanjye ikagera kure reka turebe icyo abanyarwanda bazavuga uko bazabyakira ubwo tuzaguha feedback nyuma wenda tuzareba feedback y'ibyo bizagira tubivugeho nyuma nanone sabo ndagushimiye